Inyange inyagirwa n'ingane n'inganda amarira amacumu ya Rugemandongozi niyo zaremye zirayirema zaziha amacumu atwara Rukabu na Rukingo. Nkundira ngabo ngabo yanze kurisha uruhira ku ruhinga rwa Kinihimwe yateye Sebasura agahinda yijihije Mutari. Ngabo yanze abatutira batongana ngo ntibaturane, yanga uruvuze umugore mu gitondo ngo rwavuga umuhoro. Uzaze urebe ingabo yica abagome ikaramya abagabo ikarema uruzana baremye uruhimbi. Mpore yanze kuryamira ikibero ngo batebe ngo ikibega iyo nkundi rwa Kimero. Uzaze urebe indangamirwa y'abagaba n'abaganda zikukanya amagana, dore rubibi rubereye ibirori ingoma zibereye imirishyo, intore ivugira imwima ni insengamihigo. Bambariye bambeshya ngo inturusu z'iwabo ziba ndende, ejo bundi narongoye ingabo nsanga indende mu zabi zikabakabaka mu mabondo maze ndatangara. Ejo bundi yabonye abagome botsa igituti bavoma umutuku ibatesha umwambaro, umutima utakara mu rwungure rwa ngangoma zibagenda hejuru, ituma ku bakaranita ibiboko mwazaniye abatiti mubisubize abazungu, indemarugamba ya Nyirigira yera umubiri ihongore ry'inyana rirakagwira. Munka we nkunda amagaju, mu mfizi nkunda rusengo, mugore mwiza ntukarara umugabo, sumba ntukarara imfizi, mukobwa usigaye ku ruhimbi ntuzihebe irembo rizagobora. Narayirongoye itambuka igamagamba, nibwo abenshi bayibonye bifuza kwirira. Ndavuga ati nimuzi kuyibanguriza nzayibanguriza. Bajya kuyigurisha mu isoko ryo mu Ruhanga amafaranga 170, nazamutse yabonye iragaramira agaruka. Narayirongoye igera ku bakobwa beza bayibonye bifuza kurongorwa na yewe data we. Narayirongoye bazana ingabo z'ibyuma ngo bantere, ndavuga nti ingabo z'ibyuma sinazitinya ndazishwanyagura. Nafashe ipantaro yanjye ndayicisha, mfata ikofi yanjye ndayigurisha, iz'abari banyaze nanjye ndazigarura. Zirimo izikamirwa imfubyi zikazinganira nyina, zirimo izikamirwa abakecuru zikabarinda iminkanyari, zirimo izikamirwa abasaza zikabarinda gususumira no gusaba yanga, zirimo izikamirwa imfura zikazirinda kuba impfunyamwuka agira Imana mwa bagabo. Nkavuga nti zirimo ngabirisha mu nkuki ya Rukungabana iyogere mbirimanira ko n'abatahera mu Ruhango ya Rugemanyi ku kiraro cya Bushabazi bazihongiye ingwe n'ingano. Zirimo nyamukika muzigo nyamukika imwe yamukije abageni b'ikaramu gahoro na Rugira na Rugango na Rugangura nduri ngo bazatashye mu kigeni. Igira umukondo ukunda abana, igira ubusenzi bukoma isazi, ikagira umuhondo ugahoza abana. Nanjye ndi imbamba y'imbaraga mbanza urugamba uruguma ndi igikaka ndi igikandu cy'imfizi ndi igituza cya Ruhogo ndi munini cyane ndi ruhogoza n'abambaye guma amashagaga nyabushishashi y'inkuba. Ndi imfura ya Rugemana rugero ubwo tujya ku rugerero nahavanye umugeni abaswa bavana imigeri n'amakofi, ndi ruzira ruzira kuneshwa nkaba ndi rushegesha byorezo, nkaba ndi umusinga uzira iseri nkaba umutahira mu batuje mwawe mfura mwe.